Kabiri. None se utangiye urimo kumva? Mana we! Uzi neza ko nkunda uyu nguyu. Umva, reka nkubwire. Ni amezi 3. Twe tugendane n'ibishyashya. Rero reka nkubwire, hakurya nkomeze ntandukanye Oya, nawe. chérie, ndagukunda, chérie, ndagukunda. Nkeneye Genda. ntandukanye nawe. Biteze. Zamani, reka mbanze mvugishe umushuti wanjye wo hano gato twaduhuye. Bitewe? Ni byiza. Amakuru y'iminsi? Amakuru ni meza. Cyane, nari ngukumbuye ku buryo utabyumva. Gute? Si hari hashize igihe kingana iki tubonana? Ndakeka ari nk'amezi 5. Ye, ni menshi cyane, ariko urabyumva. None se ko numvishe ngo purese ngo mujya mucyo? Prince, turaje ndabwo ibintu bimeze neza, ahubwo wowe? Ese nanjye ko ari chéri wanjye? Ryari? Kuva ryari na Prince? Man, kariya gahungu uzi ukuntu kabeshya, ni chéri wanjye. Yame mbimenye gute? Sha, ntabwo wabimenya. Mwahereye ryari mukundana? Njye hashize nk'amezi 3 dukundana. Njyewe tumaze umwaka. None se bivuze ngo yaje kuntereta mukundana? Bivuge neza, yaciye inyuma. Hari icyo tumva se? Yego, umuhungu. Ese kuki abahungu b'iki gihe bigize abahehesi ku ngufu? Sha, ni utuninja nyine, ni kwanga tweka. Uzi ukuntu asa akambwira ndagukunda, ngukunda uri umwe, what? Sha, ntabwo wabyizera. Ese ubwo narahindukiye akazi akakubwira ko agukunda? Umva, reka nkubwire umupango. Nta kuntu twamuta mu gatego, akaza nyine tugahura nawe turi babiri, hanyuma tukamushitinga Ukuntu ku buryo mukundaga tumwigisha isomo, ku arambabaje. buryo atazongera no kuvuga. Ukuntu mukundaga arambabaje. Ntabwo nari nzi ko mukundana, ariko ntabwo wadutereta turi babiri, turi inshuti ngo bikunde. Reka reka. Ushaka Ntabwo kudushwanya bishoboka. nyine. Man, akira, ahubwo nza kuvuga tugiye kumupangira. Umve, ngaho gahamagara ako kabuga. Reka nze muhamagare maze numve ibyiwe. Ndi guca. Cyo ngegera zuba. Gusa arambabaje ko atayifata se. Umve, ntagira afate phone, ibyo se ni ibiki? Nafate Ntabwo ari phone. kuyifata, nicyo kibazo. Mbere reka nkubwire, mwihorere, ariko gahunda ni iyo ngiyo. Reka mbanze ndebe kuri bwikureho atayifashe. Kubera iki? Ntabwo ari kuyifata, usubiye yayishyize kandi. Umve, mwihorere. Reka nkubwire, urumva? Tumwihorere, ariko gahunda ni iyo tuzamutemo, Reka tumupangire basi. Reka naza kumpamagara, ndaza kumubwira ari ahantu tuzahurira, then nzahita nkwandikira SMS, nawe uhita uza tuhamusanga. Okay, usange nayo. turi kumwe tumeze nk'ahantu bari gukundana. Akira umupango n'uwo. Umve, tukagambanira, natwe karatugambanira. Ibi bintu yadukoze si ibyo, ahubwo tuzashyiramo n'iki kukagambanira bityo gusa? Se uzajya n'ubwira gutyo gusa n'umwanya wawe wataye, ubu uzaba wirengagije uko bangana. Aho ubundi turi babiri ntitwamukubita? Oya, tugomba kumurya iki gusa. Tuzahure ryari? Reka dupange tuzahure kuwa kabiri. Ntari. Reka tubipange, nzakwandikira turi kumwe, then uhite uza undebe, arangije tuhite tumukorera ibyo yadukoze, kuko aratubabaje. Uzi abantu nirengagije uko bangana? Uzi ko runirengagije? Uzi abatipe beza ari hano hanze nirengagije? Umve, se wambaye nyine, ubwo uzambwire. Shani, mwari nzakubwira umuntu nanjye kwa hano heza. Okay. Mbese nshaka mbabwira ibiki kandi? Sobanurira impamvu. Mbese ndababwira ibiki? Mbwira impamvu wambeshye ko ukunda, uzi ko ukunda. Mbese uyu muraziranye? Turi inshuti, turi inshuti. Kandi ndagukunda wowe. Uyu nguyu mupfana. Mbese wowe? Mbwira, ndeba hano, usobanure nimba unkunda uyu mupfana iki. Iyo Oya, ntacyo bivuge dupfana, neza. kandi njye ntamuzi. Ni ahantu Gusa hose. njye nzi ko ari inshuti yo mu rugo. Inshuti yo mu Ni rugo. inshuti yo mu Ntabwo rugo. wazaga kugusura. Oya, ntabwo aransura. Ntabwo waje kumusura. Iki? Ntabwo waje Rimwe se kumusura. cyangwa kabiri? None se utangiye uri no kumva? Mana we! Uzi neza ko nkunda uyu nguyu. Umva, reka nkubwire. Ya, amezi 3. Reka tugendane n'ibishyashya. Rero reka nkubwire, Eh. hakurya nkomeze ntandukanye Oya, nawe. Sheri, ndagukunda, Sheri, ndagukunda. Nkeneye Njye ntandukanye ndagukunda, nawe. Ngo biri nakamukeneye ikigo hano biravuga. Ntawe.